Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana mwakoze kuza mu nzu y'Imana mwakoze gutegereza Imana ibahe umugisha n'ubundi ntabwo dufata umwanya munini ariko ijambo ry'Imana ni ngombwa ijambo ry'Imana ni ngombwa igihe twaje nk'uko tuba tugomba kuryumva kuko Imana yacu irumva iyo twayibwiye irumva kandi mu mwuka twayibwiye byinshi aha rero naha Imana ibyira ngo natwe twumve Imana ibahe umugisha rero kubwo kumva ijambo ry'Imana. Mbere yo gusoma ijambo ry'Imana nahawe reka dusenge. Mana turagushimye ku mwanya mwiza tugerimo kumva ijambo ryawe. Duciye bugufi mu mitima mu cyubahiro kibi cyawe Mana. Abari wowe uvuga natwe twumve kandi twumva twumvire. Duce bugufi ijambo ryawe ryaho dukora naho dushyitsa kandi ukomeze kuduteramo inzara n'inyota byo kurikunda Mana. Kubera ko ijambo ry'Imana niryo kuri niryo tabaza ritumurikira n'ukuri ngo rwego tugenderaho. Ndakwinyizeye kugira ngo ijyaho kanya rifashe imitima yacu n'ukuri abaryumva bafashwe naryo kandi banezezwe naryo kandi bakomeze guhimbaza Imana muri byose. Urakoze rero ngo icyubahiro kibi cyawe igihe cyose byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Nk'uko mubizi rero turi muri ya gahunda yo kuvuga ku nzandiko Yohana yanditse yandikira amatorero. Muzi ko twabanje ku rwandiko yandikiye itorero ry'i Philadelphia hanyuma dukurikizaho icyo yandikiye Abefeso. Uyu munsi tugiye ku rwandiko rwandikiwe Abisimuruna. Imana yashatse ko twumva aya magambo tuzagenda tuyumva kugira ngo mu by'ukuri dukuremo ibyacu kuko urabona n'amatorero atandukanye yandikirwaga kandi natwe turi abantu batandukanye niyo mpamvu buri wese agenda atora mu iryo. Aho Imana igushimye nawe ugatekereza ise ni njyewe ibi ngibi Imana ishimye iri torero njyewe ndabikora hari aho Imana ivuga ngo ariko mfite icyo nkugaya none se icyo Imana yabwiye iriya torero ngo mfite icyo nkugaya yaba atari njyewe ni ikibi abishaka ko twisuzuma kubera ko noneho ntabwo ari aya matorero ari kwandikirwa ahubwo ni twebwe nitwe turi kwandikirwa niyo mpamvu rero usabwa gutega amatwi kugira ngo Imana niva ngo mfite ibyo gushima ngushima urebe ko isaba mu kwinjye ndabikora nusanga utabikora ubikore na namwe Imana ivuga ati mfite ibyo nkugaya ubwo tise abatari nge kugira ngo duhindure ni ubundi n'ubwo buzima jambo ry'Imana tugomba kuryumva twarangiye tugatekerezaho twarangiye tukareba icyo Imana idushakaho Imana idusobanurire muzi ko kenshi muri izi zandiko Yohana yasoza akavuga ngo unesha byumvikane ko dusabwa kunesha muri byose. Reka dusome ibyahishuwe igice cya kabiri turahera ku murongo wa munani tugeze ku murongo wa cumi n'umwe. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Urwandiko rwandikiwe Abisimuruna. Wandikiye marayika w'itorero ry'Isimuruna uti uwa mbere ari nawe w'imperuka wari warapfuye none akaba ari muzima aravuga aya magambo ati nza makuba yawe n'ubukene bwawe ariko rero uri umutunzi n'ugutukwa n'abiyita abayuda nyamara atari bo ahubwo ari ab'isinagogi ya Satani. Ntutinye ibyo ugiye kubabazwa dore Satani agiye gushyirisha bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe kandi muzamara iminsi cumi mubabazwa ariko ujye ukiranuka ugeze ku gupfa nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Ufite ugutwi niyumva iby'umwuka abwira amatorero unesha ntacyo azatwarwa mu rupfu rwa kabiri. Iri ni itorero ry'Isimuruna rirandikiwe ngo uwa mbere ari nawe w'imperuka ni Yesu wari warapfuye none akaba ari muzima aravuga aya magambo ati Yesu watsinze urupfu Yesu wazutse aravuga aya magambo ati nza amakuba yawe n'ubukene bwawe. Imana iratuzi
Yesu atuzi azi byucamo azi ingorane unyuramo azi ubukene bwawe ntukihebe ntukigunge ntukiganyire ntukibaze byinshi Yesu arabizi ngwaza makuba yawe n'ubukene bwawe arabizi mwene data arabizi jambo ry'Imana rishaka kutubwira ko Yesu atuzi nibyo ducamo n'urugamba turwana intambara zacu ibibazo ibigeragezo ukene amakuba intambara arabizi Yesu arabizi Imana ishimwe nzamakuba yawe n'ubukene bwawe ngo ariko rero uri umutunzi nubwo wiyita umukene nubwo uvuga ngo ntacyo mfite Yesu hari ubutunzi akubonamo wowe utazi ntukigaye Yesu hari ubutunzi akubonamo Imana idufashe ngo nuko utukwa n'abiyita abayuda nyamara atari bo ahubwo arabisinagogi ya Satani arabizi iyo bitutsi bagutuka arabizi arabizi kutukwa arabizi kudakunzwe arabizi arabizi ko aragutega imitego arabizi ko arakugambanira arabizi Yesu arabizi ntutinye ibyo ugiye kuzababazwa harakomeye jambo ry'Imana rye riza kandi ridaca ku ruhande dore Satani agiye gushyirisha bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe kandi muzamara iminsi icumi mubabazwa ariko ujye ukiranuka ugeze ku gupfa nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo Imana ishimwe iyi si yuzuye ibibazo si yuzuye ingorane si yuzuye amakuba yuzuye imibabaro bintu bibabaza abantu ni byinshi muri iyi si bihangayikije abantu ni byinshi muri iyi si iyi si iragoye turi mu bihe bya nyuma bihe birusha umugenzi ujya mu ijuru imibabaro myinshi ariko ijambo ry'Imana rikavuga ngo ujye ukiranuka ugeze ku gupfa nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo mesaje y'uyu munsi mwene data ujye ukiranuka mwene data uzakiranuka ugeze ku gupfa ibyo wacamo byose ntihakagire ikibi mu mutima wawe ntukagire umutima ugushinja ikibi ntukihorere ntugahemuke ujye ukiranuka ugeze ku gupfa iyo niyo mesaje y'uyu munsi dushatse twarekeraho ni iki Imana ishaka kutubwira ibyo wacamo byose jambo ry'Imana risaba gukiranuka kwihangana ugakiranuka ukageza gupfa naho wakwicwa naho warengana naho watotezwa ujye ukiranuka ugeze ku gupfa Imana idushoboze Imana itwambike imbaraga bene data ibi ni byo bandikiye toro ry'isimuruna ngo ufite ugutwi niyo ibyo mukabwira amatorero unesha ntacyo azatwarwa n'urupfu rwa kabiri unesha ujye ukiranuka ugeze ku gupfa uyu unesha ikibi ntacyo urupfu rwa kabiri ruzagutwara Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha bene data mesaje ni iyo gukiranuka kugeza ku iherezo ujye twacamo byose ibibazo imibabaro ibigeragezo amakuba ariko birasaba kunesha kwihangana gukiranuka kugeza ku mperuka tugahabwa ikamba ry'ubugingo urupfu rwa kabiri ntacyo ruzadutwara naho uruzaga naho wagera ku rupfu ntuzatinye uzakiranuke uzahamye Yesu urinde upfa urupfu rwa kabiri ntacyo ruzagutwara Mana ishimwe reka dusenge Mana turagushimye ku ijambo ryawe ryiza ni ijambo rikomeye ridusaba gukiranuka kugeza ku gupfa Mana utwambike imbaraga zivuye mu ijuru zidushoboze kuguhamya dusoze gukiranuka ibyo ducamo byose intambara urugamba imibabaro ibyo byose tubicamo dukiranuka kubera ko tuzi ko tuzahabwa ubugingo buhoraho urakoze rero dushoboze ni ukuri dushoboze mu gihe nk'iki mu minsi nk'iyi udushoboze gukiranuka dushoboze kurwana intambara nziza yo kwizera kubera ko tuzi ko tuzaraganwa nawe ubwami bwo mu ijuru urakoze rero duciye bugufi ngo'icyubahiro kibi cyawe ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu
twikorerera imibabaro n'ibyaha katwuzuzana sira.